Iri tara urabona ko rifite n'umwihariko mwiza cyane wo kuba ryacaginga telefone ubwaryo. Dore ngibi, ricaginga telefone kandi iri tara rirambya umuriro, dore ko umuriro waryo utajya ushiramo cyangwa ngo ubure, kubera yuko ubushyuhe cyangwa izuba ubwaryo buraricaginga. Urabona iri tara ryafashe ku rugi, ni ryiza cyane, aho warishyira hose rirafata, dore ko rifite sumaku, ushobora kurishyira ku rugi rigafata, ushobora kurishyira aho hose rigafata. Iri tara ni ahantu utaryomeka, si ngombwa ngo ubure aho urishyira, kandi urabona ko iri tara rifite urumuri rwiza cyane ruri pure, rukeye, rutamena amaso. Rero iri tara ndi kugenda nkwereka ibyiza byaryo. Ibyiza byabyo bya mbere ni uko iri tara rigira sumaku, izi dore ngizi sumaku zaryo, warifatisha ku cyuma icyo ari cyo cyose, iri tara rigakora neza cyane nk'uko ubibona. Noneho duhere kuri iri tara rya mbere, iri tara ari ryo duheraho, uraribona dore ngiyi bayita deep light, iri ni itara ryiza cyane baryita deep light nk'uko uribona. Noneho reka turifungurane kugira ngo tubashe kureba ubundi iri tara risohokana n'iki. Urabona iri tara riba ririmo agasharijeri karyo, akaba kita USB, aba ari agasharijeri k'iri tara, dore ngaka aba ari agafantomu, iri tara ricagingwa na fantomu. Nubwo waba ufite sharijeri usanzwe ukoresha kuri telefone yawe bisanzwe, wabasha gushyiraho iri tara, dore iyi ni fantomu. Dore ngiri iri tara, reka turihamburane kugira ngo ubundi mubashe kurireba neza. Dore ukuntu iri tara riba riteye, riba rijya kumera nka tibe. Dore ngiri iri tara ni ryiza cyane, dore ko warifatisha aho ariho hose, iri tara ryabasha gufata ahantu hose hari icyuma, iri tara ni ryiza cyane. Noneho urabona ricagingirwa hano, rifite akandi kantu keza kameze gutya ushobora kurimanikaho mu gihe wateye nk'agasumari ku gikuta, ubundi ukakamanikaho. Mberetse ibyiza by'iri tara, urishaka wanyandikira inbox cyangwa nkakubwira uburyo rikugeraho, kandi rigura makeya cyane, iri ni itara udakwiye kubura. Iri tara baryita solar red light, ni ryiza cyane, iri ni itara ushobora gucana kandi iri ni itara ricagingwa n'umurasire, dore nguku nk'uko ubibona. Iri tara riraka neza, muze hano turihamburane, dore ni rishyashya, tugiye kurihamburana kugira ngo turebe ko iri tara koko ibyo ku isomo batubwira iri tara rikora neza, ni ryiza. Noneho mwegera hano turihamburane, nk'uko nababwiye aya matara aba afite udusharijeri, dore ngaka aka USB karyo, naryo ricagingwa na fantomu, dore ngaka aka USB karyo. Noneho reka turihamburane iri tara kugira ngo mubashe kubona ibyiza byaryo. Reka mbereke, dore ngiri ni ryiza cyane, ni rinini, rirafatika, kandi iri tara naryo rifite uburyo rishobora gufata kuri sumaku, dore ngiri iri tara ryafata ku cyuma, waryomeka aho ariho hose. Kandi icyiza cy'iri tara kindi rifite umukondo, dore nguyu rifite umukondo, uyu mukondo ushatse uwukuraho cyangwa ukawurekeraho, uyu mukondo niwo urimanikaho, urazamura gutya nk'uko ubibona, ubundi iri tara ukarimanika ku gikuta. Dore uyu ni umurasire, iri tara ricagingwa n'izuba cyangwa rigacagingwa n'amashanyarazi asanzwe, kuko twabonye ko rifite agasharijeri ka fantomu. Iri tara ni ryiza cyane, baryita solar red light, dore ngiri imbere ryaho, iri tara riraka ku buryo utabyumva, kuko iri tara rifite umwihariko wo kuba rifite batoni. Iri tara rifite ibuto nziza, kuko uko ucana ugenda wongeza bitewe n'uko ushaka ko ryaka. Dore ngiri ni itara ryaka cyane, ugenda uhinduranya amabara, iri tara rihinduranya amabara ku buryo ushobora kurikoresha mu buryo bwose wifuza. Iri tara warikoresha muri buwate, iri tara warikoresha mu nzu mu gihe umuriro wagiye, iri tara warikoresha aho ariho hose, kuko rifite n'ubushobozi bwo kuba ryahinduranya amabara. Iri tara ni ryiza cyane rwose nk'uko urireba, kandi ikindi iri tara ricagingwa na USB ya fantomu, dore ngaha. Noneho urabona ubwaryo naryo rigira Output rishobora gusohora umuriro ushaka gucagingaho nk'ikindi kintu, rishobora gusohora umuriro ushaka gucagingaho nk'ikindi kintu. Iri tara ni wo mwihariko rifite. Urabona ko iri tara ubwaryo ricaginga n'amatelefone. Iri ni itara ryiza cyane, urabona ko iri tara ushyiraho na telefone igacaginga. Rero mu gihe ubona yuko umuriro wagiye, ukeneye iri tara. Mu gihe ufite boîte cyangwa akabari, ntukeneye biriya bitara binini bihenze cyane. Iri tara warikoresha kuko rifite ubushobozi bwo kuba ryashyushya cyangwa ryo kuba ryakora nk'ariya ma LED yo muri boîte. Ushatse uhinduranya amabara cyane rwose, urahinduranya, urabona ni itara rifite urumuri rwiza cyane, ushyiraho amabara wifuza. Iri ni itara ushobora gukoresha mu buryo bwose wifuza. Iri tara urishaka uranyandikira inbox, nkubwire uburyo ryakugeraho, ubundi nkubwire n'igiciro ryaryo. Iri tara ni ryiza cyane, nta wundi muntu ubifite usibye hano ku Isomo Tech.